zamanye ishyamba za Muventura. Eh. Ndiye naravuze ntwe no mensi zisa nizabuza akazi. Zabuze ntamba. Na kazi bafite. Nta kibazo gako intama in general muri rusangi cyo bavuze ku ntama abantu baduhaye ibitekerezo. Ba barimo nababazi ko hari hakurya bimeze bavuze ko intama ari ikimenyetso cy'amahoro. Hmm? Ikimenyetso cy'amahoro. Karushaka mora teguye intambara. Aho kugenda ari kuzana intuza. Impyisi bihehe buri kimwe cyose. Ibikoko bikangaje. Ubundi zo waye gutuma waiza niyo mpyisi ubu. No guhibira ku ntama se. En fait, hano icyo rashatse gushibangira ugishakiza commentaire. Buriya nabo barabifite of course barabizi barabitegura guhangana nabyo ntabwo mvuga ko baraho batabitegura ariko nabishyira ku yindi extremity sure wakishyira ku ndi rwego nashyira ku ndi rwego mpamvu nabishyira ku ndi rwego n'uru nko kuba namaze kumenya ngano arimo gutegurirwa iyo myitozo y'imbonera kure ngo muri CD masasiside ntabwo nabigarukiriza kuri Twitter sure aho hantu nyine kuko namaze kuharokariza nahagaba ibitero ibigame nkayiburizamo ariko ndashaka kwerekana ko ariya Freve ko mfite akazi kenshi kandi ukabone nagenda buhora icyo cyo ntabwo ntawe tugira impaka aha ngaha ndatsinda aho uratsinda wende handi natsindwa ariko aho ndatsinda mbwira igikorwa wumvishe Tshisekedi yarimo uretse ko namubonanye n'abapfumu nongera kubona ari kujya mu ndege mbwira nawe igikorwa wamubonyemo ndi bukemere nanjye nibuki nako ko kantu ko karabaye narindi kwigiza nkana jewe ntabwo naje muri studio kuvuga imyato Tshisekedi cyangwa se kutamuvuga imyato nkako kwawe kumuharabika ntabwo ndi kumuharabika kandi nkubwiye ngo bimbwire nta kintu mvuze Kongo si muharabitse simvuze ngo arakora cyangwa ntakora ntegereje kumenya icyo yakoze ntabwo Kongo ari failed state ntabwo iri muri kawo politique cyangwa muri political fiasco umuvuye ngo politique ngo na politique muri Kongo ikibazo bari bafite muri iyi minsi no kutagira inteko ishinga amategeko n'umuyobozi wayo ikindi bafite no kugira premier ministre utararahira Mbona murakorera shyiraho cabinet bashyizeho ejo nawe ahubwo yagombye kurahira bukeye buri byo muri Kongo rero babikora kwabo umuntu wa premier ministre ntarangaruki arimo kuvetinga aba ministre atanarahira urumva ariko nyine babita arakongoreza eh arakongoreza abakongomani bameze neza nibategereza igihe azarahira Kongo icyo mbona kuri Vitali Kamere nuko amasteringa politique ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kurumva n'iriya nteko ishinga amategeko agiye kuyobora ntabwo aribwo bwa mbere agiye kuyobora Dadi nabonye televiziyo nziza kwa Ndode Diemano wayitugurira n'abana barabimenye ko agira ibikoresho byiza by'imvaburayi kwa Ndode Diemano wahasanga ibikoresho bya elektronike by'imvaburayi hari water dispenser gas cooker amaradiyo televiziyo ibikoresho bishyushya amazi bituruka ku mugabane w'iburayi wahasanga nanone frigo amagaze y'ubwoko bwose kandi uguze gaze bayikugereza mu rugo ni naho wasanga Canal Plus na Canal Box bafure kubakeneye umuziki imashini mesa rice cooker blender microonde nibindi iduka Ndode Diemano warisanga mu mujyi wa Rubavu rwagati ahateganye n'isoko rya Gisenyi ku igorofa rya Unity House waduhamagara kuri telefone igendanwa 0787 76 63 68 gani duka Ndode Diemano urasanga ibikoresho kandi ku giciro cyiza Karizere ko mumeze neza mwese nshuti bakunze babwiza TV tubahaye ikaze muri aka kanya tugiye kubagezaho ikiganiro uruvugiro turi ku itariki ya 24 turi mu kwezi kwa kane mu mwaka wa 2024 24 na bintu bya kane ko numba ari byinshi marisha 2024 24 ibintu nk'ibyo kwa kane baba we byahuriranye tubahaye rero ikaze nitwa Shadrack umugabo twicanya akitwa Maréchal Eugène David Sengiyumva amazina menshi kweli araburaho gatongo bibe nka bimwe byishoka ntago wabura amazina rega wa mugani wabura benzi ukabura amazina nta benzi nta BMW nta Volkswagen ukabura namazina nibibaho nibibaho karaka ujye ajya wihe ujye wiha wihereza ndetse ubwo nanjye ejo bundi ndabakubita irindi zina niba ruko bimeze hari umugabo ngo byakomeranye 94 ngasanga yibagiye kubatiza abana be
baragiye konga hunza ati ndahunga nabana batabatije ayo ya kurya padiri ndakangamo buza ahita ajya mu mazi wa shiramu wa mbere mukuremo wowe bayisha darake shiramu wa mbere shiramu wa kabiri wowe na marishari Maria Madalena Rosa we duceho tugende maze ari ibindi subo urumva umubatize imana itarawemeye itawemera urumva ahubwo woni nawe yemeye cyane kubera yuko yaravuze ati uyu muntu afite ukwizera abonye ko abana batabatije badakwiye guhunga kuko ntahagaze bizabakurikiraho reka basi agenda babatije ati uyu muntu niwe mwiza urandika imana yavuze ariko sinzi ibyivuga ariko ndahamya ko ari ibyo yagombaga guhita ivuga ariko buriya abantu bihakaze kaganisha ku mana ntacyo yabatwara bonse ba pasteur bose dufite bize teoloji imana se ntibemera ngo wabonye uri gushwana na mama savase barapfisha ubwo wamuhanuriye amuhanurira ibintu amubeshya mama savate rwose atura n'umutubuza ariko nuko watubura watubura mu bwenge atira nani professionalism itabaho ntabo nta professionalism iba muhanuzi nta muntu wiga ubuhanuzi ubaho bivahe ebi muzamo bire spirituel ni ibintu kandi mama savano murokore by'ubuhanuzi arabyemera ko mba ngo atazasubira mu rusengero ra yavuzwa n'iki gusubiramo se kandi ari muri family y'abapaste azasubiramo simbizi mama savano rwose na buriya nawe nta kuntu yahangana nabyo uretse kuvuga ati buriya muntu arabeshya kandi ibyo nibyo abantu bamera ubuhanuzi bwamaze kuba nani nange ntago apfa kumfunyika ubuhanuzi ubwemera gute cyari ariko niyo bwaba nubwo butaba ntago nabwemera Osana none guhanura ngo umuntu yabo umudamu w'umuntu uko bakira na filime ibyo nokurarira no guteka mutwe agombaga gwe ya umugani birabyo byari byoroshye aza kavuga ati mama sava na marishari it's okay urumva ako marishari oya nanjye utishira oya kwa rugukabye mama sava nawe n'umuntu wanjye ni inshuti yanjye kwa nako kwa rugukabye ahubwo wenda gahuza umuntu w'umuntu batigeze bamenyana noneho koko ukajya gushaka ibimenyetso nka bya bindi byashakiwe ngo ku byatsi ngo bareke ko bizana urume ku manywa bati mana azana urume bya byatsi bizana urume ku zuba ry'intuza rukaza ugavuga uti iki ni ikimenyetso si musiga kubera ko impamvu mvuga gutya ntago abantu bakwiye guca amazi ibintu by'ubuhanuzi ko bitabaho ariko ngenda biyaca ndayabica nako buriya nuko bitaragusohorera utarakubitirwa mu kiriziya yagira ngo niko agira ngo ubundi perezida wavuze ibyo kuvuga ati imana yabatumye nanjye kukitaza nk'indebe ariko we ntabwo yabihakanaga ko imana ituma ariko nanjye ntabwo nanjye ubwo ntabwo nsoje nanjye icyo nshaka kuvuga ni icyo nanjye ubwo ngubwo nta muhanuzi nkeneye imana izizire direct ko kureba eh wowe nuko utamukeneye ariko harabawukira arabashuka ariko ntabwo tuje muri studio muntu ufite bibiliya kugenda na bibiliya utemera byo bivuze ntabwo yari bibiliya na agenda oya wabuzubaho ikibazo no kubukinisha abantu bakabukoresha kwa bose na agenda ntabwo yari bibiliya abantu bakabukoresha kwa bonye undagahanura ibintu nawe wa fidafinda ukakora pronostic ubona ko bishoboka ariko rwose kuri izi kamera za Bwiza TV nemera ko ubuhanuzi bubaho yego ariko ntabwo ubuhanuzi ari pranka ese wowe byakubayeho ese nemera ibyambayeho gusa uwabwemeye ubishingiye kuki se ariko nibitarambaho ndabyemera use n'urushaka kuyobya abantu ibintu udafite ubuhamya urabitanga gute oya nage nemera ko abantu ngo bagiye mu kwezi nibari byo simbizi nibe nabo wenda tubona n'amafoto bambaye ibintu tukavuga ngo wa birango bashaka ko barabyambaye mu butayu bwa Nevada bakajya batubeshya urumva nemera yuko ngo yirwa yikaraga izenguruka izuba nkibaza scientific hibaza ko ntaribona mu Kigali ni scientific buriye na bumbogo yagiye aho rebera iri iyo sikaraga gute urumva ariko ndabyemera ni science ya ni science ubona uzi se twagwiteza niba twemera buriya ahantu science yera nziza ibintu barabe proving ariko umugani nk'iyo ngiyo yisizenguruka aho biberekirana aho hari aho professor nta proof ifite nayo professor ifite proof nyinshi yee ifite proof nyinshi mwana nese hari izo yabaye nko kunegura abazi mu munda ubu se kubwira umuntu abantu ziramaze gufunga inguni ngo ntibubaho byatanga buriya rero ntabwo nafunze inguni ariko uzabishima ariko bukubayeho si byo navuze kumva ari icyo gihe bwo bizemera tuvuge nk'ubu niba uri nk'umuhanuzi ukambwira uti we Shadrake mukanya urabona ibihumbi 500 njye koko nkahita mbibona kose nahere mbi 500 ariko niyo ukeneye aka kanya eh ubwo wabuhanurirwa ibyo ushaka
Oya. Murugero. Nushaka kuvuga uti Shadrack aka telefone ka karataka. Reka mara kwezi warakubititse. Bibi. Nibiba ubwo nitsaho. Reka nkubwire proof z'ubuhanuzi. Nyine usanzwe umuntu wese ya verify akamenya nabonye nko ku gihugu cyacu cy'u Rwanda. Hari ibintu bitaga ibiterane babyitaga makuru azade. Nyuma ya genocide yakorewe abatutsi no guhagara kwayo. Nyine no gusoza urugamba rwo kubohora igihugu cy'u Rwanda 1996/1998 byaragwiriye mu gihugu bitwaga abajoyce meya wagiye ubumva babonke bagiye baza mu Rwanda kandi yandi bagiye bagira bate buriya ro ba gitwaza bagiraga itimu ihimbaza icuranga babonaga bakina batoya bakira abasore njya mbona n'abantu babanaga muri iyo timu bakiba mu Rwanda bakiri bato ariko ntubujye ngo ntibasaza hari kintu no nshaka kuvuga impamvu zanjye nimo bagitwaza nuko aho nabyumviye icyo numvise ngiye kuvuga nabyumvise kenshi kandi nawe namubonyeyo kandi njye numva akunda kubisubiramo buriya urabona u Rwanda ibiro rimo gukora bijyanye n'inama mpuzamahanga kwakira inama mpuzamahanga Rwanda Convention Bureau ibingi bibona u Rwanda rwohereza ingabo mu mahanga za Cabo Delgado Central Africa n'ahandi hatanu hatandukanye singiye kukubeshya wenda abantu muri commentaire bazabitubwira iby'uko u Rwanda urumva twari mu bihe bibi mucengeze n'iki n'iki kujya guhangana no gucyura impunzi ibikomere bya genocide yakorewe abatutsi byari bikiri bibisi cyane ni byinshi ndakubwiza impamvu niyo institution yishyizemo reka mifatanyirize hamwe twihute nuko bavugaga ko u Rwanda ruzaba igicumbi urumva donc kiterambere mu buryo cyangwa rya Afrika kandi rukagaba amashami muri Afrika wenda ntabwo icyo gihe bavuga ngo militarily politically diplomatically kuki batabe ariko ba cyangwa n'icyo utarabyumvise ariko bavuga ko ari umucyo uzaturuka mu Rwanda ugakwira Afrika yose ngiye ku giti cyanjye kuko nabyumvise n'amatwi yanjye muri izo za kuruwaza twazijyaga mu kubwinje wasanga ibiti byose by'amatare imanitse ngo kuruwaza de yo isi meya zaza igisigire kaza bajyaga no magereza ni wagiye hari muri Disrefe 30 ugiye isi meya yaje inshuro nyinshi we siwe nibuka n'abandi benshi n'ukuri kose uyu mwihariko w'u Rwanda we tutasanga ibihugu birenze bibiri cyangwa bitatu muri Afrika cyangwa byita ko nawe umwihariko ku gihugu kuko ntago ibintu biri si ibintu biri common urumva ibi bintu giye mbifata nk'ubuhanuzi bwahanura igihugu kandi bugacamo ntago byikora urumva ubone mbyiri cyo mvuga uzima ntago ntago unushaka kuvuga urabyemerewe iki kintu mbona cyarasohoye gutegura inama mpuzamahanga buriya muri aka karere ka East Africa Nairobi nubwo ntavuga ku Rwanda rwamaze kwimura kuri iyo ntebe ariko niyo yari izwi ko iteguye inama mpuzamahanga n'indi mijyi nkarusha ariko urebye inama mpuzamahanga twazitoza n'umurongo zimaze kubera hano mu Rwanda zikomeye ukareba za Transform Africa zabereye ahangaha aya masezerano y'isoko rusange rya Afurika nubwo ntarabona umusaruro wayo yasinyiwe hano muri Kigali urumva izo deployment nazivuze muri make yewe mu myizerere yanjye mbifata nk'ibintu numvise n'abatwaro babivuga ntabona ahantu bizaturuka nkabona birasohoye urumva ibyo bintu by'ubuhanuzi bigiye kubivaho kubera impamvu ebyiri zikurikira urabivaho se bivanaho niwe wabishyizeho we yangiye muri iki kiganiro niho nshaka kujya mbihagarika ubu reka nkubaze turimo 2024 wakubwira ngo muri mwaka 33 iri imbere u Rwanda rufite gari ya moshi enye n'urugero kandi ariko urumva ko ngo waba baye specific aba ngo baravuze ngo u Rwanda ruzatera imbere kuki se batare kuri kuvuga ngo ruzaba igicumbi babonye manifesto ya RPF bamenye ko ibyo yavugaga bamenye ko kuvuga ngo ruzaba igicumbi urumva ndetse na n'umucyo wacyo ukwira Afurika n'amahanga ibyo byose nuko niwe udashaka kubikarasa ni ibintu bibiri babonye bari kukwiza amaboko wabishyira muri diplomasi ariko ntuze kunteranya n'abantu ngo bavuge ngo nafunze inguni yo kwanga ubuhanuzi biranashoboka ariko ndashaka kukwerekana kandi kantu bashobora kuba barabonye nta nubwo uhatirwa kwemera ubuhanuzi umva se kandi kantu bashobora kuba barabonye babonye ibintu bibiri manifesto ya RPF ikindi babonye cy'abanyarwanda bari bakeneye icyo gihe ntabwo bari bakeneye umuntu wabwira uti biti ntibitebuke murongera mu rwane murongera mwicane abantu barongera bicane kuko hari ukuntu abahanuzi ngo urabona nka mama Sava nyine kuririye nubwo bwariho bwa biraje inkotiraje byose nabwo bwari buriho none ko ubwo butasohoye icyo nkubwira ubuhanuzi bwose ntabwo bihame buragenzurwa niyo mpamvu nakubwiye ibyo wagenzuje urume ngo babugenzuje manifesto ya RPF akavuga ngo zana urume mu saa 8 ngo saa 9
urumva na mama Savo asanga atanga ubuhanuzi ariko akavuga ati ubwo bura papiri kuko bushingiye kukuba ndumugore wa mama Savo papa Savo muri filimi wowe ukabigira ubuhanuzi nkira kubwiraga ariko nawe asanga atanga ubuhanuzi so ubuhanuzi rero bubaho ntakagira umuntu kubeshya ubuhimbano nabwo ni bwinshi ushobora kuba nabwo bwinshi cyane ariko icyo nagira ngo nkukureho wowe ndanengira amahirwe turava nkubatiza mu myemerere y'ubuhanuzi oya nago ngiye bambatiza kuko ngiye ibintu byabaye barabatiza nk'abantu bizibintu n'abantu barabivuza ukuntu bari bagenda muri piscine wibatiza ariko nibatize agasurira kasuri agasurira kasuri kasuri rutare rwanze kwimuka katari ko naguhamije ariko ntagize mbwiriza Shadaraka nje nibwiriza ariko bakoze babwiza TV barambwirije nanga kunyurwa ubwo ijambo ry'Imana mbwiwe muri aya masaha bibaye warya ngo nokumena ku rutare ibintu nk'ibyo ngibyo niba muhanura muhanure muri cyo kubeshya kuko ababeshyi binjira ibubanuzi byatumye dusubira gushaka muri Bibiliya nsanga Bibiliya nta nubwo yemera ko akiri ibubanuzi ngo ubumuhanuzi dufite ni Bibiliya ariko ni imyemerere nayo Bibiliya nayo ubwayo hari abandi bayi questioning ibibazo ni byinshi bimyizere reka twibwira abantu byo tugiye kubabwira tugende ariko se kandi uko wakabonye wakabonyaka na kanu iri ngo bashyizeho reka kakano tukereka abantu ati franchement La République démocratique du Congo, mon pays est malade. Heureusement, la AFC/M23 est la solution idoïne. Idoïne, c'est quoi? Qu'est-ce que tu parles? Ariko, na kaka parede ka meze gutya. Kubera ko ati muzi muri bigano ureka. How are you? Urebe na kaka video ko dukabeze. Anze ngongere ngagutangire. Ngo mari kuramuzi. Ingoma aba yababonye nyine mboga mumenye wende barabwiye ngo kuriya aba bajya baranyuranye none ari kubereka ati muzi hano na hana bigaga n'ese ari kubibwira abantu bareba hirya z'amanyere shyamba za M23 ngiye naravuze nti wino mensi zisa n'izabuze akazi zabuze ntamba na kazi bafite ubundi akazi k'inyere shyamba si ukujya gupurenga video ngo kurwana mamuri inyere shyamba nyine none video ni ibintu by'abanyamujyi Nibona ngo zabaye nyamugis. Na ntamba rihari. Uyu munsi sindi bugo kiruhanze tacora kuza. Kongo reka nguhanurire kanguka uhagararuka nuramaso. Intambara yawe yishyizweho iherezo. M23 yarirangije. M23 yageze iwabo yaratuje yararambije. Urumva? Ikintu ibura no gucyura impunzi. Bibereye mu gupurenga ama video. Bone bakine game yo kohereza ibisaso ibisame bindi ibirasa ibigira gutu bitumbagira bikamanuka urumva ibyo batega mu butaka ako mugani w'ingoma gushiraho kano kantu duherutse kubona ko ntuza yari yashyize ari kubereka bacanga umuhoro mugana aka kantu naga yuko akabaye duha w'ingoma wanamuhamagara sabe n'umusaka kwitaba abakomando bandeze bari barimo bacanga umuhoro nawe uri kutwereka uko banyuranyije babusanyije mu karasisi yego n'ubundi bakubitiye nabwo mwivi akiri ya mihoro ngo niyo ngo ya indi Burundi amihoro ni indi Burundi ariko umuntu umwe ni meke yavuze ati nago nabihuza ati abakomando n'ubundi bagirana intuzo bakorana karasisi kintu cyari cyo cyose bafite nyine n'abakomando babaritoje intwaro zitandukanye ati nago twabihuza ubwo ngiye nkaba nshaka no kugira ngo nawe mukanyu cyangwa nona bitubimbwira uri amihoro urabona ari bwoko ni y'abakomando ni yo gukora genocide oya ntabyo gukora genocide Iriya mihoro birasanzwe ko abantu bakorana parade ari abasirikare ubundi wowe ntore wakana bivuze ibintu by'ino mihoro mugane nshaka nawe kumva uko bivuga birasanzwe ko abantu bari abakomando ba leta bagaraduwetinze baba bari kugaragaza mu myitozo bahawe ko bahawe n'imyitozo yo gukoresha umuhoro njyewe mbibonye ku basirikare b'abakomando nta kibazo nabigiraho ikibazo kiza muri ya misoro mu muri ya mihoro nuko isanga no kubona isangiwe n'abasivile n'abasirikare ukabana n'urubyiruko rubogamiye kuri EDPS rufite imihoro umuzarendo muhuye afite imihoro aho ngaho niho utangira kugira gute kugira kadute koye kugira dute kwibonamo ikibazo ariko niba muri exercice commando bari abantu bitoje barimo gucanga iyo mihoro bashobora gucanga inkota bashobora gucanga bayonet bashobora gucanga bayonet urumva ni ibintu byo ngibyo to rebo to arasa n'umuhereze ibi ni ibisanzwe ibyo ngibyo ni ibisanzwe mu myitozo y'abakomando biga gukoresha ibikoresho byinshi
ariko ikibazo cyo uraza gisange muri de urwaro byo kugwa DPS urayifite wazare ndo barayifite kandi rero byifigira mu mazi sibyo yigira bayigeza ku ikaraye ibyo barimo kwicangishwa imihoro nuko baba wenda ene genocide bahembira ku baturage hako siyo wayijyana ku rugamba kujya kurwanisha imihoro ku rugamba biyemuzana niwe ugiye gucanga imihoro bavuzwa n'iki ntabwo wamenye ko ngo yemuvene turi bajyamo nijoro ikagenda ikabaga igataha ntabwo wamenye ama operasiyo ngo yo muri za sacyo ukuntu yakorwaga bazanaga abantu b'udushoka n'udukeba nabwo bazajya bahita babyukana imihoro bati ba bahungu bari muve bitura baje budushoka eh baje n'udutoroka nabo bazaje bahita bafata ubwi imihoro niyo mpamvu bari muve bitura igira igira special force nayo buriya se aha ngira bafite aho baba ngo bitwe intare za salama ya mayinga ko bano bafite intama noneho ni intama za salama n'ura ncaka hiti wafete nawe dukwiye kujya tubona ibyo abantu bakoze ngo tubibyazemo intambara naho zitari abakomando bigakoresha imigozi kumanuka mu mitaka iyo bari muri ba parakomando iyo bafatikanyije izo serivisi ebyiri kuko ushobora kuba n'umupara n'umukomando utari umupara urumva icyo ntazi ntabwo ushobora kuba umupara utari umukomando byo nubwo ari brevet ebyiri gucanga ibyuma gukoresha inkota n'iki bintu nk'ibyo ngibyo dushobora kuvuga ntabwo rero kubera ko byagiye kuri FARDC nayituniraho ngo nibyo gukora genocide byo kugira gute gusa buriya muri busikoloji na politike ntabwo ushobora gufata igikoresho nka kiriya kirimo kuvugwamo ko gishobora kuba cyagirira n'abaturage bo muri Congo ku byo bya genocide kuze no kubyereka abantu tiyamihoro yarahageze dore n'abasirikare banyarabiyatunaraye batoje byose nayo ndi kukubwira wanabyiga kuko demo zibare nyinshi demonstration barabyize ku ishuri akusera ngo kuba ibyo werekana kubyerekana rero ushobora kubyerekana ushobora guhita uhura nanjye ko bishobora kugira indi meaning ukora ku marangamutima ya benshi sure yakanzwe n'icyo kintu mu biyaga bigari imihoro yagize nabi erega urabona nk'uwo mu Rwanda ushobora kuvuga uti hariho amazina ya koperative urumva yahinduye mu byangabo za ekopororori za koporo kwa koporo ki koporo kati byose urumva utavuga na yayindi ntago nyivuga ya byangabo nanze kuyivuga ariko ntabwo wakora koperative ngo yitenge impuzamugambi cyangwa interahamwe kandi ayo mazina ubwayo urumva yuko ara kubw'amazina gusa yakabaye nta kibazo yakwiye guteza ariko kubera ko ari amazina yagize urubyiruko rwabayeho rukagira uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu biyaga bigari icyaha cyakorewe isi ayo mazina nayo yahita questionable ntabwo uruvuga ntabwo ari amazina wongera kwisangaho n'abantu muri sosiyete turimo kujyana n'imihoro rero bashobora kuyikora kuriya bari muri demo zisanzwe komando ariko noneho kubera ko turi mu nicyo abantu bigiraje bo politiki umenya n'abasirikare kandi bya politiki birabareba haba mu gisirikare cya Congo haba mu gisirikare icyo ari cyo cyose cy'igihugu kuba rero baza gucanga imihoro mu gihugu kinugwarugamo genocide madamu Ndereti wo muri Loni yagiye abikora amaraporo menshi ko hari imvugo zibiba urwango buri kimwe cyose ntabwo ari umuco mwiza ntabwo ari ikintu kizima ubuzanye hariya seko ntabura kuvuga ati wiye ryagaragaye ntabwo kenshi ribarikisha isuka bashobora kwicanga biriya aya mashusho bakoze ashobora niba atari nabyo bagamije ashobora kuzabakoraho kuko hari ikintu nsigaye ntekereza kubona abantu bigira gutya bakipfusha ubusa gutya na gutya muri 2024 bro ntabwo bazi ukuntu muri 2028 bizaba bimeze buri 91 92 93 interamu zaricanze 94 zikora genocide ariko ntabwo ugira uvuga 97 bizigendekera gute 97 zahunze zagarutse ziza mu by'abacengezi mu by'abacengezi biyita ba resiste 98 ko finally nazo zaje kubona umuriro 98 hari ukuntu twatangire mu kiganza kimeze nka gospel sure reka tukomeze muri uwo mujyo hari ukuntu abantu bashobora gutegura imigambi mibi bagapanga iki ngiki ariko Imana nayo yiteguye ipanga ikindi so kwibanga mu mihoro kuriya uyicanga ugira gute utirateye imbere nibyo ubumva wateye imbere ariko buri karita yose yaba bwana irya bibi buriya muri Kongo ikintu cyari guhangayikisha nuko bari kugira uyu mugambi nta tsinda ryawuvumbuye aliyanse Forever Congo yo gutembera n'intama ifite akazi kenshi urumva akira ntama kuyiyenza ntacyo nyiyenzaho kuko nagira ngo bari kugendana intare kuko ari intare za salama marishari wahetse intama y'abandi
urumva kanze nkusomere comment abantu batanze ari ya Fleuve Congo ikwiye kumenya ko ifite task ikomeye yo guhangana n'abari abantu bameze nk'ibihararumbo birwa bacanga imihoro icyenda gatatu I think niba tari mu ntangiriro z'icyenda kane ari ikiganiro imwe muri radio mpuzamahanga twarabivuze ahangaha yahaye umugabo mukuru w'ingabo za FPR inkotanyi Meja Jenerali Paul Kagame icyo gihe niba tari RFI ni VOA sinibuka neza bamubazaga niba ibimenyetso byari bihari bigaragaza umugambi wa genocide nyine force yarashobora guhangana nabyo ababwira ko bose biteguye guhangana nabyo icyo gihe yanavuze umubare w'ingabo icyo gihe ko afite umubare w'ingabo ushobora guhangana nabo ngira ngo bamenshoneze ibihumbi 15 niba ntibeshye kandi icyo kiganiro nubwo navuga ngo umuntu yabaga ajagara ariko naracyumvise n'amatwi yanjye urumva iyo abantu bafite imigambi runaka izwi imaze gushyirwa hanze bisaba ko nabandi bari ku ruhande urumva bari mu mugani wa kinyarwanda inyoni zijya inama n'abarinzi bagiye indi ntekereza ko Alliance Fleuve Congo mu ngamba zayo ifite irwanamo yongeremo akantu ngo nomehoro ko guhangana genocide cwa eregana muri manifesto ya RPF yari ifite ingingo runaka yongeramo iyo ngiyo kurwanya genocide ngiramo kandi Alliance Fleuve Congo nayo yagashyizemo nibi gafite rero nivye mu byo kugendana intama urumva nayikora imyitozo ihambaye urumva kandi kubita ibango nase ka mubaza baravuze ngo ahantu harimo gutorezwa ino mihoro ni muri masisid ubwo bari masisid uravugamo za ngungu hepfo ya za rubaya sizi bari hehe ngo amazina yari akunda kuncanga none se ebu ventuiri muri masisi centre d'instruction yaba abantu b'imisohoro ni cyose iri muri masisi emu ventura sira barebere izuba yagiye kazisenya sikazirasa narese ntabwo yakoresha drone yakoresha imbunda zirasa kure emu ventura kubera ikibazo kwitegurira genocide mu maso yayo ku kibazo kwitegurira genocide no kwigisha ibintu nk'ibyo ngibyo ahantu ibasha kuba yatera amakombo ariko irabanza gupraninga nge nicyo ndi kuvuga nibyo igomba kujya kwiyamiza training z'imihoro ziri kubera mu maso yayo ariko baraza kukubwira yuko hasaba na planning kugira ngo hatabaho guhubuka no kuwumiza benshi nicyo bari bukubwire kandi nanjye ndaba nkishyigikiye nibyo koko kugenda n'intama si ikibazo mu gihe tuzi neza yuko target yabahagurukije atari ukugenda n'intama intama ndi kugushakira comment izo bayishyizeho nta kibazo bavuga ko intama in general muri rusange icyo bavuze ku ntama abantu baduhaye ibitekerezo barimo n'ababazi ko hari hakurya bimeze bavuze ko intama ari ikimenyetso cy'amahoro ikimenyetso cy'amahoro kandi ushaka muri ategura intambara ahubwo ugenda ari kuzana intuza impyisi ibihehe buri kimwe cyose ibikoko bikanganye ubundi izo wayo gutuma wayizana iyo mpyisi no guhibira ku ntama se amfete hano icyo ushatse gushimangira ugishaka izo komantere buriya nabo barabifite of course barabizi barabitegura guhangana nabyo ntabwo mvuga ko baraho batabitegura ariko nabishyira ku yindi extremity sure wakishyira ku rundi rwego nashyira ku rundi rwego mpamvu nabishyira ku rundi rwego ni uruhe nko kuba namaze kumenya ngo arimo gutegurirwa iyo myitozo y'imbonerakure ngo muri masisisidi ntabwo nabigarukiriza kuri twitter sure aho hantu nyine kuko namaze kuharokariza nahagaba ibitero ibigame nkayiburizamo ariko ndashaka kwerekana ko ari yasi Fleuve Congo ifite akazi kenshi kandi ukabona inagenda buhoro icyo cyo ntabwo ntawe tugiraho impaka ahangaha ndatsinda aho uratsinda wenda ahandi natsindwa ariko aho ndatsinda urumva zihorere gusa nituza kuva kuri iyo ngingo uze kunyibutsa twifuriza isabukuru generali Muhoozi Muhoozi kabisa ni inshuti ya Bwiza we namubonye ari nkwara ritwitinga Bwiza bana ariko sibwo ibyo nabyo kariya kantu ntabwo uba uzi ukuntu bikoze inkuru Muhoozi niba n'ikiganiro ugikurikira niba n'iki ngiki ugikurikiye afande comment turayishaka ariko hatagira umuntu witirira generali agatanga comment yiwe ariko Muhoozi kabisa kudeshapo kuri we yaduhaye retweet which means ko yari cognizinze ko Bwiza ari ikinyamakuru kiri professional gishobora kumenya ibyo akora cyangwa se biri kuba hirya no hino none se ko nabonye ko kubushize byavuzwe ko indi sabukuru azayikorera muri kimwe mu bihugu byo muri East Africa Kenya cyangwa Tanzania
noneho byagenze gute ako se yari kujya muri Tanzania mu gihe zamaze bisa pfuye ako se yari kujya muri Tanzania muri Kenya nako muri Kenya nago yaje buryo muhozi ntago akunda Kenya erega se ndagambe vuge abashaka kuyitera erega CDS family babuze umwe muri East Africa nibyo buriya rero mu gushyingura General Ogora narenzi yuko bose bazajya hamwe abashefu de tabajoro bakaba ariho bagira bamwegera ubu Burundi u Rwanda wa Kongo wa Kenya wa Uganda wa Kenya yapfuye na wa Tanzania wa Sudan yepfo gutyo gutyo hako ni ibintu byanatekereje bitambuka gutyo gusa ibitekerezo byanjye ntagari hamwe urumva twifuje isabukuru nziza rero General Muhoza ubwa mu kuri ingabo za Uganda UPDF mu myaka 20 ngaho noneho 50 Nangona 50 uyo nkumba nayifite kuri bwiza mwayanditse nyina yari twitinze eh aturi twitinze aturi organizing natwe twabyishimiye General Muhoza Kaine Rugaba yageze isabukuru azongera zi Kigali rwose Kigali ahawikaze ariko ntago nabwiye abantu icyo twe tujye kuvuga inkuru yavuga ko umugaba w'ingabo za Uganda UPDF General Muhoza Kaine Rugaba yujuje imyaka 50 y'amavuko akaba mu mwaka ushize ubwo yuzuzaga ino myaka bwo yari ari Kigali Kigali sorry mva nanjye ngi Kigali akaba yakiriye ibirori icyo gihe yahagiriye ibirori by'isabukuru yiwe nyine muri 2022 ubwo yari ari I Kampala yarakiriye muri campaign ngo urukunda gumeho egumire gumeho kwimakaza urukundo hagati ya Rwanda n'Uganda. Muhoza rero buri akwari twitinga abazi ko abanyarwanda bakurikirana ibikorwa bye. Urumva? Kandi nta muntu utabura gucelebrating ikintu nk'icyo ngicyo kuko igihugu cya Uganda n'igihugu kivanimwe n'u Rwanda. Iyo rero umuntu nkuri yagize umunsi mukuru nako tubivugaho. Nibyo rero kuri Muhoza Marshal ubwo isabukuru nziza nyine kandi twamushimiye kuba ari tweeting a tweet ya bwiza nabandi bantu mutazi ko babo bwiza kuri X cyangwa se Twitter muyishake muyishake murebe ibintu Muhoza Kaine Rugaba aheruka kuri tweeting muraza gusanga mu bwiza hanyuma mukore namwe follow ariko tutaraba ku nkuru yo muri Kongo mba bari naze twa twajyayo hubu nibwo tugiye kwinjira none kuri ya muhoro eh ubu abantu bo muri Goma abantu bo muri Bukavu bitege ko bazaje bahura n'umusirikare noneho afite umuhoro mu ntoki asese uwo ari kuri patrol ugiye kuntarenjinga kandi ari wowe ubwawe wankomvense yuko ari bisanzwe arahita yibika barahita bayibika wendo ariko izaje muri package yabo uri umusirikare ahabwe ari umusirikare w'u Rwanda nabonye afite nagakera afite mene hano ntabwo nkazi uwo munyese turi kumwe nagakoresho nari foto nabonye ubwo ngubwo nabo buriya wabona umuhoro bazaje bawujyana nko ku kwipantaro bajira bajya barya amatungo y'abantu urabayobewe n'ubwo nibyo bashakaga kugira ngo uko batwara inzira bajya bazitwara b'inyama ni ukuri bayirenzaga nta ntuze bayirenzaga nta mihoro none babahaye imihoro hanyuma rero Marshal ingingo y'uyu munsi ikintu tugiye kugarukaho cyangwa se aho iki kiganiro cyacu kigiye kwibanda nubwo twanababwiye nyine ku makuru akomeje kuvugwa hirya no hino ariko iki giye kugarukaho cyane Perezida Ramaphosa yahisemo kongerera ingabo z'igihugu kiwe igihe muri Mozambique ariko muri Congo muri Congo urabizi yuko ziracecetse ntabwo ziri kurwana mu iyi minsi ubwo ndavuga SADC ariko ba SADC yo muri Congo yose nta nubwo ngo ifite ikibazo cyo kuba itakibirimo cyane y'abatsouth africa niyo yacitse intege none se abandi bo bararwana ariko abandi bo byibuze ejo bundi ngo nibo batabaye Cirimwami Cirimwami wamenye ko mbese yarusimbutse Cirimwami bababeshya baramuvuga ngo yarusimbutse uzimfa amaze gusema ukuntu zingana urwo nemera ndi rwabonaga nabamwambuye imodoka kuko wabonye slipper oya nyanya yambaye slipper oya sina slipper gusa nese modoka yenti bayimwatse none se yanditse FRDC JP yamara je bone nabwo ngo bamishuye ho rusasa biba ngombwa ko akata yari atembere heza isake ariko kiri mwami ni isake hashaka iki abantu bari muri goma bagira ngo ntambi bari bagira ubu yano umuntu wo kujya gutembera isake azi ko ari umuyobozi umeze kuri akonvo izo zigiye ari 5 iherekeranyije drone za M23 ziri hejuru wabona abashaka gukonvenka leta
Nihorere bazamukomve. Ariko abandi bagasesengura bavuga ko ngo nawe afitanye ibibazo na leta Tshisekedi ari ukuntu batari kubyumvikanaho bakanatekereza ko ubwo yaba ari nawe washatse no kumuri gasura. Afesha ibyo namacenga. Ese perezida agimpakana guverineri muwehe buryo ko yamukuraho ayo matiku ni yandi mwigeze kumva ngo kandi Vieteri yaransesenguye yambwire ko hari igihe perezida ashyiraho umuntu kumukuraho bikanga. Ubwo kumukuraho bikanga? Eh kabisa. Ngo byageze gute habaye ikise. Bijyanye n'ijambo yageze baretse nitse nibuko rugero Vieteri yampaye mu Rwanda. Ubwo ndi byo muri Kenya arimo kuvuga. Wa ministri ejo bundi twibukaga uri yabashize nawe mu banye politike. Uri wari ministri wa nyiramahanga. Ko Habyarimana ngo yarasigaye agenda avuga ati ibyo asinya ni ibipapuro gusa biraho. Urumva rero umuntu usinya ibipapuro biraho bidafite icyo bibaze buryo bwana mukuraho. Hariyaho byari byaramaze kumunanira ibyo kumukoro ntera abishoboye. Hari igihugu cyari muri context y'ibiganiro cyaragenye namaze naba bijyamo. Kubujyo wa mukuraho. Kubujyo gutripota struggle cyangwa iyo ngiyo wenda byari ikibazo. Ariko kumukuraho yari kumukuraho ntacyo bya ntano ari kubyitambika gashyiraho undi. Urumva? Ugaragaje yuko utari mu murongo w'ibyo mwemeranyije. Oya, naze tuvuga kuri Kongo. Kugeza ku rwego umva ko perezida wa Kongo atahindura guverineri. Iyo ngiyo ni imyumvire nakumva yuko itari hejuru cyane. Urumva? Kuko gavana na perezida nta nihuriro bafitanye rwose. Perezida wahindura n'inteko ishinga amategeko akayubika akubura indi. Uje kumubwira ngo ngucire umwami ngo yabuze uko mukuraho. Ariko si na ngombwa kubyumva kimwe natwe. Ariko njye nemeza nanjye nemeranye n'aba bagabo. Kuki yamuhushije? Ejo bundi se nibariwe nagariwe nago bikonfirimwa nyine naba bitekereza ati wabona ari nawe akabara na muhushire nyine kubwiza umbaraga njewe sitege kuko wewe wemeranya natwe ubu nange nabaye hamwe n'abayemezaga ko bashobora no bishobora kumunanira perezida ahubwo meriti yacu ahubwo meriti nka ziriya na tentative zo kwica umuyobozi bibigize crime bigize icyaha abantu bashaka kubikora bayo bose babyikuraho bakabihereza bakajya biterana gapira urabona ngo ntiyavugaga rumwe na Tshisekedi ngo n'umwirengeje kandi ubwo wenda ni inyeshyamba urabona ngo niki niki hari n'abandi bantu wenda ashobora kuba atarameranye neza nabo bashaka n'umwanya we wo muri FARDC bakamutega mbushe bakamwica bavuga bati natuye intebe yaturyohera bitewe n'inoti zirimo hariya mu kuba gavana wa Rukivu bagenzi be yego bamwirenza ibyo byose birashoboka barangiza bakabishyira kuri Aduyu ari we Muventura kuko niwe Aduyu uzwi na Muventura yamwirenza ikabishyira kuri Aduyu wa ariwe leta kuko bigize crime elimination y'umuyobozi wawe wese itera ikibazo kuko niba muri mu Rwanda mugira mutese ngo kujya gutega abayobozi b'abaturage ngo urabica uriya ni guverineri umuyobozi wa Muventura ni guverineri wa Rukivu ndetse uriya ni gavana wa Muventura ampaye n'ose suyu wa ko se bintu none uri kumbwira na adversaire kuko ni uteguye ibitero bijya kwica abantu bari mu Venezuela. Oya ahe mu Venezuela uyobora ni mu Rukivu kandi no Rukivu mu mategeko ya Kongo iyoborwa na Shiri Mwami abategeko ya Kongo se mu Venezuela yemera bose arabayobora rero nese ushaka kuba kubatemera perezida abari mu Venezuela eh niba bemera perezida bemera n'abayashyize nago bamwemera kandi bahora babitangaza ko batamwemera nago bamwemera batemera Tshisekedi nago bamwemera ntabwo ubona ko ari perezida wishyizeho w'ibyo amatora wagize gute ngo amatora y'ibi ngo ntiyakina maze Muventura wananga mushakira amavideo biba bisobanura inshuro nyinshi ko batemera Tshisekedi nka perezida iyo ni politiki ni propaganda ariko baramwemera kuko oya ntabwo bamwemera none se bagiye kuvuga ngo Kongo nta perezida ifite iyi kandi ariko bavuga ngo none bagende bakaba ubutegetsi barabuka bandi gute se kandi bahanganya n'igisirikare nibamara kukinesha bazajya kubukapa none se wowe urashaka kuvuga ko bakwemera perezida maze ikibazo kindi kikaba ari iki babaye bamwemera nta n'ikibazo baba bafitanye nawe uko byagenda kose perezida w'igihugu watowe n'abaturage ntaho wahera umuhakana amatora yarabaye perezida ararahira mushobora kutemeranya kuri porogaramu politike ziwe kubera ko mubona zitari shyashya ariko ntago bikuraho yuko ari perezida w'igihugu ntago ari uko bigenda ni perezida wa Kongo ni na perezida wabo oya batumvikana batavuga rumwe ye niko bimeze wagira perezida mutavuga rumwe ye afite ingamba zitari nziza none se ubundi reka nshake kumva ibintu uri gusesengura aravuga ko umu opposition tuve no muri Congo even nawo mu Rwanda wabemera umuntu nka perezida wawe cyangwa umubona ubwo nk'umuntu uraho ukwiye kuvaho utere mu mwanya we umwemera nka perezida wawe amategeko akagenda igihe azaviraho ubigizemo uruhare n'abaturage bamugizemo uruhare ubwo zayo yaba ari amategeko
waca mu ishyamba yo kabakira amategeko ubuso bundi urumva igihugu cyabo kidafite president igihugu cya Kongo se Kongo ifite president ariko harimo impande byiri hari uruhande rumwemera n'urutamwemera president araba ari president w'abamutuye n'abatamutuye nuwa bamwemera n'abatamwemera cyane nyine ni president wa Kongo ya ariko nkubwo kuri Kongo hoho bimaze no gufatira intera urushako ntago ari president wa rucuru urucuru se ntago tujye tubona undi mu president witwa nanga ni perezida w'icama ariko cya FC ntagari perezida w'igihugu cyangwa n'ase baturage baturage b'irucuro ikibazo cyabo bakiripotinga he ushakira Repubulika ya Rucuro turebe n'ese Repubulika urwaye uri mu bintu by'amategeko bira n'ese Repubulika ya Rucuro ubwo ashaka ko iba yare ba recognized na UN ega nabyo ndabyemera nabyo ndabizi ariko currently abantu bo muri Rucuro nta kintu basaba Tshisekedi nawe nta kintu abaha so bo bafite ahandi babishaka bakanabibona yo cyangwa wenda bakabiburayo bakamenya ngo iyo service ribonetse cyangwa irabuze none se ni president wabo kubwa amategeko ariko bidafite ikindi bimaze no bonde nibyo navugaga nange kubwa amategeko gusa turaje hanze amategeko turwana niki urakoze cyane kuba amategeko usobanukiwe nako nsobanukiwe gusa nkumubise kumwe oya urumva isesengura dukora yego itangazamakuru dufitemo n'inshingano zo kwigisha abantu reka tubigishe gutya perezida wa Repubulika yagiyeho nje niyo nyigisho ngiye gutanga numva atari utange yawe perezida wa Repubulika yagiyeho mu gihugu kitarimo intambara sibyo abamutoye n'abataramutoye aba perezida wanyu iyo harimo intambara bigenda gutaza mu gihugu kirimo intambara iyo harimo intambara uruhande rurwana akenshi ntago ruba rumwemera so ntago bari perezida wabo kuko ntiyanaruhinguka imbere aruhingutse imbere ibintu byaba bibiri bamurasa bakamwica cyangwa bakamufata amateko niko mbitekereza nicyo ngiye kwigisha abana wowe nawe urigisha ibyawe so ntibamwemera rero ariko niyo ngiye kubutegetse none n'intambara ntayihari nacyo nikindi ngiye kwigisha haba hari abandi bantu baba muri opposition sibyo ariko opposition ndabisobanura gutya ari opposition bimeze nk'ihanganye ubwo itandukanye n'imwe y'abahabineza na bamukabunane iriya yacu bo bacalenjinga ibitekerezo ariko bakemera icyo amategeko yateganyije niba yaratowe sibyo ariko hari izindi opposition abandi bavuga bati bidapfusha ubwo butegetsi bugomba kuvaho abo rero ntibaba bamwemera nabone numva bagomba kuba bamwita ko atari president niko bitekereza ariko nanone tukongera tukigisha yuko byo bidakuraho ko abari we uri recognized kugeza ku rwego rw'isi hose babazi ko ari we perezida n'icyo digishaga murakoze cyane isomo ryawe rumvikana ariko nk'inyeshyamba za Mouvement utaza kuzibeshyera kobera ko ziririmba indirimbo bita debu kongore ni ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko ntabwo himbwe na Tshisekedi zikoresha amabendera ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko ntibyahimbwe na perezida none amaranka bamba na za uniform harimo n'izabarinda Tshisekedi ariko byose ntibyakozwe na Tshisekedi ibyo ni ibirango by'igihugu ntabwo ari ibirango bya Tshisekedi ibirango by'igihugu rogaha w'ibyo birango ni perezida wa Repubulika niwe mukuru aka ni umurinzi wabyo perezida aba ari umurinzi w'ibyo birango ariko ntabwo ari we siwe wabishyizeho azanabisiga navaho ibirango bizagumaho perezida w'igihugu icyo ari cyo cyose ndavuga perezida actuel uburiho uburiho ni umurinzi wabyo yabihindura ndabyemera ashobora ariko ntago mpamya ko ndamenye ubwo burenganzira bwo kubindura yabisaba inteko ikabyemeza cyangwa ikabyanga ubundi hari demokarasi nuko byagakozwe inteko niyo ya confirma ngo bihinduke cyangwa ibihinduke aba ari perezida w'igihugu ariko ntago bari ufite ijambo rya nyuma inyeshyamba abafite ijambo rya nyuma ariko ntago bakora ibintu nkaho ari gukora mu karima ke inyeshyamba n'aba niyo zirwanya igihugu kuba hari byo batumvikana no gutegetsi uyobowe na X na Y icyo ni kimwe ariko umenye ko no mu byinyeshyamba zikoze gusaba arimo ibiganiro n'ubundi birangira wa mukono ushyizweho abazajya muri guverinoma abazajya mu ngabo abazagira gute wa wundi azongera akabera umugabo mukuru w'ikirenga n'urugero yari perezida so rero babaye batanabyemera haba ari kujijisha kwiyobagiza biba muri politike ariko ntabwo byakuraho kuri ku ibintu kubera ko mu president prince watowe afite agaciro kuri leta y'igihugu cyose amatora se ntangara yemera igihe nta kindi gihugu cyari cyavumbukamo bantu mudukurikiye mudukize nge na Marshall ntago twumvikanye muri comment muze kudukiza nemeranyije n'abavuga ko n'abavuga ko Mouvementura wa kubita mwita perezida ore datari perezida wabo sawa rero perezida w'abantu bo muri Mouvementura tembeya na Yesu
tembea na wewe. Hanyuma rero ubwo nakubwiraga ibyara amafosa akaba yongereye ingabo ze ziri muri Mozambique igihe zigomba kuhamara, ariko Sadeke muri Congo yoyo by'umwihariko iyo mu gisirikare cya Repubulika ya Afurika y'Epfo yoyo bivugwa ko igenda biguru ntege ku rugamba. Nashakaga kugira ngo nkubaze ni ibintu dushobora kubihuza tukanzura yuko Afurika y'Epfo yiyemeje kwigira muri Mozambique ibyo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikabishaka kubishingukamo. Afurika y'Epfo Samidi harasi ya Samim Mozambique yarapfuye barasezera ngo baragiye bashaka kugaruka se kango somera inkuru kubwo nari mpereye kuri titre wenda niyo mpamvu utabyumvishe. Muri bavuga ngo Perezida Cyril Ramaphosa yongereye igihe ingabo za Afurika y'Epfo zigomba kumara muri Mozambique azongera andi mezi make. Ingabo z'igihugu cya Afurika y'Epfo zikaba ziri mu itsinda ry'abasirikare baturutse mu karere ka Sadeki boherejwe mu majyaruguru ya Mozambique gufasha kurwanya inyeshyamba zari zigiye gushyira icyo gihugu ku mavi. Amajyaruguru ya Mozambique akaba yaribasiwe n'inyeshyamba mu myaka mike yari ishize, kandi abayobozi b'umuryango w'iterambere rya Afurika y'Amajyepfo bakaba barahisemo kohereza ingabo nyine. Hanyuma rero Afurika y'Epfo ikaba yari yaroherejeyo ingabo 495 mu majyaruguru ya Mozambique, niho zari ziri zifatanya n'izindi ngabo zirimo nyine n'izo aturutse mu bindi bihugu byo muri Sadeke, bikaba bitangazwa n'urubuga bita Defense Web. Amafosa rero akaba yandikiye perezida w'agateganyo w'inteko ishinga amategeko yitwa Rechesa Senori hamwe na perezida w'inama nkuru y'intara Amos Masondo ko yongereye igihe ingabo za Afurika y'Epfo zizamara muri Mozambique kugeza mu mpera z'umwaka. Akaba yavuze ko izi ngabo zigamije nyine gufasha kirya gihugu cya Mozambique guhangana na biriya byihebe. Ndumva ari ibyo nakubwira kuri ino nkuru, ibindi ni iby'imibare iraho ngaho ikiriho nyine yajongereye andi mezi, ariko urumva wenda na mezi ya withdraw twabikeka gutyo na mezi yo kuwithdrawinga, ariko already kuba batabirashinze ngo babyirukanse nk'abantu bari bavuze ko bafite ibibazo by'ubukene muri Sadeke yose yo muri Mozambique. Ashobora no kubire wa mugani akabona ahazaza h'ibikorwa bya Afurika y'Epfo hanze y'igihugu hameze neza, ashobora guhangana naho bigakunda ari muri Mozambique. Akaba wenda anavuga ati ibyo muri Congo hari igihe zizaturunyana nka nigendera, ariko nk'abagabo ntitwavira mu bikorwa byose rimwe byose icyarimwe. Yep, ubikarikiriye gutyo birashoboka. Ni ikibazo cyasi cyo kubiha iminsi gusa no kubitega iminsi tukazareba ikizavamo. Ariko wa mugani kuba bavuga ko bagiye kuva hariya bamwe bakwatera kanaho naho tuzahava bidutinze, urumva yuko harimo akantu katameze neza. Kimwe nuko diplomasi ya Afurika y'Epfo na Mozambique bashobora kuvuga bati namwe nk'abavandimwe muradusize, abandi baragiye muri ruka, cyane yuko ukuboko kwa Afurika y'Epfo muri Mozambique gutuma ikomeza kuzamura igihagararo cyayo muri Afurika Australe ibara baraho muri Sade. Afurika y'Epfo rero igiye yivana mu bintu hano muri DRC kavuga ngo ntibakiri offensive bazakemura ibibazo mu bwa politike, noneho bajya n'ahari ibyihebe bakirukanka. Ibyo byose bigabanya imbaraga n'ijambo ry'igihugu cyari gifite mu karere, kandi nicyo bahirimbanira kugira ngo Afurika y'Epfo ikomeze kugira ijambo n'ijambo muri Sade. Kugenda ngo ugende uritakaza nta n'ahandi arimo gututuma intambara ngo uzakandireyo, wahaguma aho waruri aho ubona bikomeye bakutera amabombo kayikorera ukavuga uti tuzatubivimo tujye mu bya politike. Ariko ntabwo igihugu gishaka gukomera nka Afurika y'Epfo kirimo kubaka izina muri BRICS mu kubw'ubukungu bwabo cyakomeza kwite gutibaba muri Congo ngo kibyemere. Ni nka biriya bya MONUSCO bavuga ko izavayo muri uyu mwaka, ariko uzabona ushobora kubona bayihinduriye nk'izina. Ubundi nibyo uhariwa mbona wagira ngo ratani zo robbing na za Mozambique na za Somalia ntabwo amisomi kibayo. Hari ikindi bita yo Artemis urumva, ariko wajya kureba ugasanga ingabo z'Abarundi ziracyakorerayo, iza Uganda ziracyakorerayo, ntizicyambaye ya mpuzankano ya AMISOM urumva, ariko niyo forces isigayeyo iracyakora ibyenda gusa n'ibyo bandi bakoraga. Ubwo nizeye ko utari umuntu biringiye ko ingabo z'Abarundi zava muri Congo vuba, kuko ingabo z'Abarundi ziri muri Congo kuva mu 63 na muri za 60 zigenda zihindura amazina, zigenda zihindura izina, zizasoma amateka neza. Ntabwo bazava ariyo kubaza nundi bari Monique babanza bashyiramo KS babona O ba MONUSCO urumva. Naza ngira ngo rero nibituvuga ngo Afurika y'Epfo ari kuva Sadeke ari kuva muri Mozambique nuko batabayitubwiye, hari igihe bareba bakavuga bati
reka duhindura izina rya mission yep. Tuyongere ubukana cyangwa tugabanye ubukana batera imetero babona hamwe byanze bashakisha ahandi byakunda no muri Kongo bizagenda gutyo ariko ntago igihugu cyapfa kwikura mu gace cyangwa kare kitabuza amafaranga ahagije gishaka kuzamura izina ryacyo cyangwa cyafite n'izindi nyungu tutazi sure nibyo ngibyo je nabona cyane ko isirimo kutwereka ko nta gihugu na kimwe isitakaranga niko erega haye n'igihe Mozambique kuko nabasamura amashere yo muri Mozambique bafashije ANC mu ntambara yarwanaga nayo abantu baje bamenya amateka bamenye ko igihugu cya Mozambique gifashwe uyu munsi cyafashije ibindi nabyo bikomeye hatagira uribwira ngo Africa yep ifite compassion Mozambique yagiye kuyifasha nka Mozambique itayifashije mu gihe cya revolution yayo bya apartheid so ubwo na Afrika yepfo nuko gufashanya kw'ibihugu ya navuga ngo yabinazirikana ko byazagirije bigakenera amaboko niko bimeze bigomba kwihenura kubindi rero eh uretse Kongo yagiye gufasha Central Africa ikagira bahagira abantu babo bakarya ibintu by'abaturage batabihawe bakabirukana abakongo bane ko nago baheze kareka ntago bajya bihishira nta mwana bafite tugiye kugaruka ku nkuru ebyiri iyo ngiye ubwo nayisoza nuko tugiye dukora ikiganiro ikubwira uhita umbwira aho commentaire yawe ya nyuma ibanziriza ya nyuma tugiye kugaruka aho ndabanza nkusomere ko Vitali Kamere ariwe wajizwe perezida w'Inteko Ishinga Amategeko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo akaba yagize amajwi 183 akaba yahiritse abarimo Christophe Mboso warusanzwe kuri uwo mwanya akaba yagize amajwi 113 ahirika n'abarimo Modeste Bahati uyu yari perezida wa Sena we akaba yagize amajwi 69 bagabo bombi bakaba bagiye guhatana mu itora ry'abadepite bo mu ishyaka bo mu mashyaka ahuriye mu ihuriro rya Union Sacre de la Nation rishyigikira perezida Félix Antoine Tshisekedi nyuma yuko bose bari barananiwe kumvikana ku muntu wahagararira iryo huriro ubwo nyine barahita bareba uwahagararira riri ahuriro mbere gato yuko batora byatangajwe n'ihuriro rya Union Sacre ko Auguste Kabuya n'umunyamabanga w'iryo shyaka rya UDPS riri ku butegetsi yari yavuze ko bari abakandida batatu bananiwe kumvikana bityo bakumvikana na perezida Tshisekedi ko bakizwa n'amatora nguvuga ngo bavuye kumenya uyobora inteko ishinga amategeko bahita bajya gushaka ugomba kuyobora Union Sacre iriya UDPS bamwe mu masesenguzi mu bya politike ya Kongo bakavuga ko buri umwe muri aba batatu yafashije Tshisekedi kugera ku butegetsi bityo ko buri umwe muri bo yifuzaga uyu mwanya wo hejuru mu butegetsi nk'ishimwe ry'akazi yakoreye Tshisekedi bituma bagera ku itora ryarebaga abadepite bariri yahuriro gusa intsinzi ya Vitali Kamere rero ikaba yagezweho mu ijoro ryakeye ikaba inasobanuye ko ariwe uzegukana umwanya w'umukuru w'umutwe w'abadepite mu nteko ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo umwanya uyigeze kubaho ku butegetsi bwa Joseph Kabila ubwagarutsemo ku mbuga nkoranyambaga abanyekongo batandukanye bakaba bagize icyo bavuga ku ntsinzi ya Kamere umwe mu banyepolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo akaba yavuze ati uyu mugabo wenyine yavugaga Kamere atameze nka Bakame kabisa ariko uko biri kose arakomeye hari undi muturage kandi wese ugira ati Kamere ameze nk'uruvu ashobora gutegeka neza nahinduka undi we yakomeje avuga ku buryo Kamere abasha gukora politike n'abategetsi benshi ati politike se ni iki mu by'ukuri ni ugukoranya ubucabiranya cyangwa se maji nibyo ngibyo bamuvuzeho icyo twamenya kuri Vitali Kamere akomoka mu ntara ya Kivu yepfo ni umugabo w'imyaka 65 afatwa nk'umwe mu banyepolitike b'amayeri menshi n'imbaraga mu mukino wa politike ya Kongo kuko aboneka nk'uzi guhindura ikarita ze kuri buri mukino kandi ntasobanye mu mudiho w'abagiye ku butegetsi nkundi kwisoma kuri BBC ubwo yari umunyeshuri muri kaminuza ya Kinshasa muri 1984 nibwo Vitali Kamere yatangiye politike mu ishyaka rya UDPS ryari irya Etienne Tshisekedi wa Murumba
se wa perezida Felix Antoine Tshisekedi guhera mu mwaka w'1999 yatangiye kubona imyanya ya politike muri leta bikekwa ko yaba yarashyigikiye perezida Mobutu Sese Seko nubwo yagiye aba mu mashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi bwe ku butegetsi bwa Laurent Désiré Kabila nabwo yahawe imyanya itandukanye ya politike mwaka w'2002 yagize uruhare runini mu biganiro bigamije gushaka amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byari byatangiye nkuko bigaragara ku mwirondoro we mu mwaka w'2004 yagize urundi ruhare mu kwamamaza Joseph Kabila no kumugeza ku ntsinzi mu matora nawe atorerwa kuba umudepite i Bukavu muri 2006 ubwo atorerwa kuba perezida w'inteko ishinga amategeko icyo gihe yari mu ishyaka rya PPRD yagize n'uruhare mu gushinga uburikaba ryoborwa na Joseph Kabila we akaba yari umukuru w'inteko ishinga amategeko umwanya n'ubu ngubu agiye gusubiraho afite amateka menshi buse ndayasoma yose we mu mwaka wa 2009 yashwanye na perezida Joseph Kabila avuga ko guverinoma yemereye ingabo z'u Rwanda kwinjira muri operasiyo Umoja Wetu mu burasirazuba bwa Kongo itabimenyesheje inteko muri uwo mwaka yeguye ku mwanya we muri 2011 noneho aza kwiyamamaza kuba perezida wa Repubulika mu ishyaka rya UNC aratsindwa agira amajwi arindwi yonyine ku ijana muri 2018 yifatanyije na perezida Felix Antoine Tshisekedi wamwemereye ko natsinda amatora azamugira minisitiri w'intebe gusa ibi Tshisekedi ntiyabikoze ahubwo yamugize umukuru w'ibiro bye muri 2020 muri 2020 kamere yongeye kugarukaho cyane n'abakoresha imbuga nkoranyambaga mu Rwanda no muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo icyo gihe akaba yari yitabiriye anatanga inka nkuko byagaragaye mu mashusho yashyizwe ku mbuga nkoranyambaga aho hari mu bukwe bw'umuhungu wa General James Kabarebe icyo gihe yari umujyanama wa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame mu by'umutekano icyo gihe umubano w'abategetsi b'ibihugu byombi ukaba wari ukimeze neza ubwo ni Kongo n'u Rwanda mu mwaka wa 2020 kandi agikuriye ibiro bya perezida Felix Antoine Tshisekedi kamere yarafunzwe ashinjwa kunyereza amafaranga ya leta agera kuri miliyoni hafi 48 z'amadolari ya Amerika amafaranga menshi cyane yari agenewe gukoreshwa mu kubaka amacumbi y'abapolisi n'abasirikare gusa muri 2022 mu buryo butavugwaho rumwe kamere yagizwe umwere ndetse perezida Tshisekedi amushumbusha kuba minisitiri w'ubukungu muri guverinoma ubu icyuye igihe ishyaka A/UNC rya kamere ubu akaba ari rya kabiri mu kugira abadepite benshi rifite 36 mu nteko nshya ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rikaba ribanzirizwa na UDPS rya Felix Antoine Tshisekedi ryo rifite abadepite 69 nibyo ngibyo biri kuvugwa kuri uno mugabo wabaye perezida w'inteko ishinga amategeko ya DRC uyu mugabo umvisha ibigwi bye byose ndashaka kugira ngo umpe commentaire rero ku bijyanye n'uburyo agiye ku butegetsi muri situation imeze gutya akaba agiye kuba umuntu uyobora inteko ishinga amategeko ni urwego ruba rutoroshye kuko bari urwego rushobora kureberera abaturage kuko ubundi nyine ziba ari intumwa za rubanda ku isi hose niko zitwa ni umuntu ubushobora kuvuga ati abaturage b'abadeplase bayeho nabi impunzi ziri mu Rwanda sibayeho nabi ibibazo arabizi wumvisha igihe amaze ku butegetsi ndashaka kugira ngo umpe komantere yiwe yahazaza he ushobora kubona ukurikije ibigwi byo wumvishe ukanakurikiza uko agiye mu gihugu situation yifashe uko agiye ku butegetsi situation imeze icyo mbona kuri Vital Kamerhe nuko amasteringa politique ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kurumva n'iriya nteko ishinga amategeko agiye kuyobora ntabwo ari bwo bwa mbere agiye kuyobora ntabwo ari ubwa mbere rwose ikindi amakuru arimo aho ngaho avuga yuko yaba nyine baragize ikibazo cy'uzayobora hanyuma hakabamo gutorwa hano umunyamakuru Justin Kabumba yakotinze amagambo ya Vital Kamerhe avuga ngo je n'avais jamais demandé d'être candidat président de l'Assemblée nationale aho no kuvuga ngo nta munsi n'umwe nigeze nsaba kwiyamamariza kuyobora inteko ishinga amategeko aravuga ngo j'étais en réalité le choix du président de la république depuis plus de deux mois ati by'ukuri aya mezi abiri mubona ashize yose nta munsi n'umwe ahubwo ntari mu byifuzo bya perezida wa repubulika kungira kuba nabo umuyobozi uvuze ngo aya matora yari igihugu aravuga ngo les autres sont venus
exprimer rari desideratas. Uru ni igiki cyo ni igiki desideratas ni igiki ngo kishobora kuba kibabaje. Desiderata ni ijambo. Na kaho duke desiderata. Numva mbizi muri shimira. Na zano. Kiryoshya se ni kuryoshya. Desiderata. Ni ijambo kuno ryanditse ngo ushake icyo rivuga. Rinyereka ukuntu ryanditse. Oya ni ibyifuzo by'abantu nyine bava kuri desire. Bari baje kubwa ibyifuzo byabo do. Abandi byo bavuga ni ibyifuzo byabo. Ni desires. Yabihenuyeho rero. Ati na mureke kuvuga ngo habayeho amatora n'iki nibiki. Ati ndari le meilleur préféré de président de la République. Ko numba tangiye nabi. Agaru gutangira nabi kuko urumva. Nubundi uyu ku munsi wari wabitangaje ni Kabuya. Ni wewe wari wavuze ati mabwo abaye amatora bari bananiye kumvikana. Wewe ndasaba ntiyayishaka. Kobe ariko ari mu ishaka yego ba muri Union Sacre bombi ariko nta rugo ruha mu Burundi. Kereke ari kuri butike. Nyine wo surumba datangiye nabe, urumba datangiye aba challenging ababwira ati reka mwari munkeneye. Kobe afite ishaka rya DPS kuriye. Vitali Kamena afite ishaka rye. Ntabwo yo Vitali Kamena ashobora kujyaho wenda. Agiye kubona inteko ishinga amategeko byemejwe. Ariko akeneye kuba loyale kuri perezida. Kuko abadepite bazaba bategeka. Bityo rero nabwo uburyo bwo gukeza abategeka se gukeza umuyobozi. Azaba kandi icyamujyana mu ntambara na Kabuya ariko kikamujyana mu murongo muzima na perezida. Yakemera. Yagikereye ahubwo. None se ubiki kintu cyamujyana mu murongo muzima na perezida atangiye kuvuga yuko amatora perezida yarashyigikiye yemeje ko abaho yari baringa. Ubu ni nk'acyavuza aravuze ngo amatora yari baringa nje ninge wagombaga gutsinda. Kubabwira ati byose shambikesha perezida na we Kabuya ntaga robbing yawe ndayizi. N'amanota nabuze ni wewe wari umereye nabi muri amatora. Akaba yabasubirijemo. Afite umutegetsi yava akagera. Abashaka kubaruwa yari kuri perezida. Yeah. Agomba gukerera rero ikintu cyose cyerekana yuko byose byagizwe muri na perezida aho kugira ngo abadepite bajya bahora bamutera hejuru niyo nta gutora na zamujwe ijyanye n'uwari abaye perezida w'inteko iyo bitagenda gutya nti byaragenze gutya urumva ubu niho gucikesha aba bantu bamuhaye amajwi kugira ngo batazamwurira bakamutondagira mumenye yuko mvuka ibukuru nkomotsi bukuru sha hazagira ukandira hazababo ariko bibaye meze gutyo hakabaho icyizere cy'uko uzaba uyobora inteko ishinga amategeko azabavuga rumwe n'uyoboye igihugu byatuma imishinga myinshi y'iterambere igenda neza kubera ko nta mpamvu inzego zo kuba zihanganye irahari se barayifite nk'igihugu ntabwo babura imishinga y'iterambere are you sure cyane rwose kandi bitandukanye n'uko kamera are you sure wowe ntabwo uri sure se sure I'm not sure hajye gutagira proje z'iterambere icyo cyo ah mureke uheza ngo uri ku bintu bya Kongo sha ntago ibintu bya Kongo muve muri ibintu Kongo si mirere nkune ngo perezida amaze igihe uzigara ntago nyihahe si igihugu se ntigifite iterambere reka se mbanze nkubwira ikibazo cya Kongo jya kuri Banque Mondiale urebe icyo LDC babayivuga icyambere bari busazamuka barakubwira uko bwasubiye inyuma buriya tugomba gushingira kuri statistique yo gushingira ku marangamutima kuma statistique ikintu kiriho wari ugiye kuvuga ngo Kongo iki ngo ntaki ngo ntaki ufite reba igihe gishize nange ubwira ngo reba igihe gishize nta guverinoma ni igihe gitoya ahubwo uziko buriya bashobora no kwivuga imyato yo kuba amaze igihe nta guverinoma kandi igihugu kiwakinga gikora kirakora se kidakora se Kongo yarapfuye erega ntabwo uzi umurongo ufite ukuntu umeze ntabwo uzi nta murongo mfite njyewe ntabwo njya mfata umurongo ndabibujijwe kuva natangira uyu mwuga mfata umurongo wo wa nyuma kuva natangira uyu mwuga simba mfite uruhande ndiho ntacyo bitwaje umwuga wawe uhakana ko Kongo ari igihugu gitera imbere ntitwaje uyu mwuga nk'ibimenyetso umwuga wawe ntabwo ndakubajije ngo mbwire ahandi nyine wumvishe perezida atorwa akamara amezi atanu atarashyiraho inteko atarashyiraho sorry cabinet hanyuma ukavuga ngo igihugu gifite umurongo muri Israel bajya bamara amezi mu bubiri gihe barabimenyereye mu Butaliyani bajya ngo byarabokamye bajya bamara n'umwaka nta guverinoma ibyo ni ibintu bisanzwe ku isi nta cabinet iriho gukora agakora nyine uburyo bwagenwe n'amategeko in case of absence yantuze habura iki se ya cabinet nabo ntabwo baba bavuga icyabuze se baba bafite nyine ibyo batumvikanagaho ubibe consensus nk'iyabanga kongomani bagezeho kuba igihugu gishobora kumara igihe kirekire kidafite cabinet
ubugine impamvu za so uretse nawe gushingira ku byo tekereza reka ntacyo nemere uretse gushingira ku byo tekereza ushobora gutekereza no gutanga ibitekerezo byagenda kose bicyaje ugukira kora impamvu muvuze ngo nabyo gutanga ibitekerezo byanjye hano nanjye ngiye gukora kuko nari ibitekerezo byawe mbwira nawe ikintu heruka kumva uretse iby'intambara y'imuvenituro ngira ikintu heruka kumva muri Kongo cyakozwe wenda batashiki gikorwa iki niki bagize ku kintu iki niki kuko makuru yaho turayakurikirana amarisha ubyemere za tennis turazireba iki byose turabireba mbwira ibintu wabonye uretse kubona perezida yagiye mu mahanga cyo kubwo kubanye n'amahanga bwenda yaba bimeze neza wabonye Uganda ifite perezida yego uhe Museveni iyo yatashiki iyo yatashiki mu ino minsi ko namana buke durayireba oya nago ngonda kuyireba ariko uraza gutuma nyine n'u Rwanda ifite perezida aha madame Samuel Ruhasan uh-huh. yatashiki yo ntabwo twemera abateza kubyo batashika n'ubonye ari gutahanuza muhanda wa gari ya moshi vuba vuba rwose mu kwezi kwa gatatu n'umuri mu kwezi kwa gatatu nabibonye na presidence cyashya cyacamino muri Dodoma aha uko byagenda ko gutaha bwo turi kuvuga ariko hari n'ibikorwa bindi biba bikorwa ntacyo ubirebera kugutaha mbira igikorwa wumvishe Tshisekedi yarimo uretse ko namubonanye n'abapfumu nongera kubona ari kujya mu ndege mbwira nawe igikorwa wamubonyemo ndi bukemere nanjye nibuki nako ko kantu ko karabaye narindi kwigiza nkana jewe ntabwo naje muri studio kuvuga imyato Tshisekedi cyangwa se kutamuvuga imyato nkako kwa wowe kumuharabika ntabwo ndi kumuharabika kandi nkubwiye ngo bimbwire nta kintu mvuze Kongo si muharabitse simvuze ngo arakora cyangwa ntakora ntegereje kumenya icyo yakoze ntabwo Kongo ari failed state ntabwo iri muri kawo politique cyangwa muri political fiasco umuvuye ngo politique ngo na politique muri Kongo ikibazo bari bafite muri iyi minsi no kutagira inteko ishinga amategeko n'umuyobozi wayo ikindi bafite no kugira premier ministre utararahira muri amara kurahira ashyiraho cabinet bashyizeho ejo nawe ahubwo yagombye kurahira bukeye buri byo muri Kongo rero babikora kwabo umuntu wa premier ministre ntarangaruki arimo kuvetinga aba ministre ataranarahira urumva ariko nyine babyita arakongoreza arakongoreza abakongomani bameze neza nibategereza igihe azarahira asaka buriya iyo utangarukiruze kabazo n'ingiye kukubaza kare kugukomerana nisa nakugarukiye wangaruki kandi arakongoreze rega kugira arakongoreze byo cyoke kugihugu cyabo barabona ruko bimeze niko bahamiriza ariko si ni ikirwa se ni ikirwa ntabwo ari ikigoso cyabaye iki ese haro kugira ko Kongo yabaye iki niba nta cabinet yari ifite ntabwo se nahoze nkwereka abasirikare bari gutera isari bari gutera isari uko baritera cyo ni icyambere yabaye abapasiza ntabwo wabonye bose n'imihoro nabone icyakabiri yabaye ikose nizakomeje icyagatatu yabaye nyikubwire se kwitunira kuri Kongo tukumva ko Kongo idatera imbere ntabwo kwitunira kuri Kongo Kongo itera imbere nk'ibindi gusa ibidakwiriye n'imbibona nzabivuga ikoraga niba yandirimba ubuse noneho nta bihugu bifite niyo cabinet nizo nzego bidakora bikaba bitarasize mu iterambere Kongo birahari biba bihari so uko ibihugu byubatse rero muri politike yabyo bashobora gutera imbere bashobora gukomeza activite zabo Patrick Muya yaravuze nubwo ari muri guverinoma yavuyeho yavuze nibyo kurwanya imbwa ariko wibagiwe kubimbwira di imbwa ziryana nabyo ejo bundi barabikoze ahubwo urakoze kunyibutsa bazazirya nicyo kibazo cyane zirya abantu bakazirya ariko icyo nakubwira cyo buriya kuba ubona igihugu kiwakinga kikamara amezi angana kuriya kwa mbere ega ntabwo kiwakinga nicyo kintu uri kwibagirwa ntabwo kiwakinga aka video nabonye ko abantu bari kwirukanyira kujya mu ndege nkuko kera nko muri 2013 birukanyiraga kujya muri twegerane urabyibuka ntabwo ubwo ukuntu byajyaga bigenda abantu bari kubyigana bagiye muri kwa steri wenda igiye Nyamirambo cyangwa igiye hehe nabonye bari kwirukanka bajya ku ndege so kumbwira ngo igihugu kirawakinga kandi ntabibona mu bitangazamakuru ubwo mbona Sanovapa ntari nabona Resava ntabwo ndi kubyemera niko bawakinga niko politike yaho ikoze niyo transport uvuga transport yayitembere n'indege kusuza twegerana uvuga twegerana zawo n'indege iteye gukora igihugu kinini kuriya se bidafite ordre bagenda baguruka nk'abari kugurukira muri ntuza muri twegerane nyine ubwo ni ugutera imbere niko nyine arakongore oya ntabwo ari kuri iyo mpamvu buriya abantu babuze crise yari hari barahekerana muri Kongo ikibuga cy'indege akabura umutekano kuri barahekerana muri Kongo no mu n'amadayihatsu barayurira ubwo rero wanjije guheza inguni ubwo uri kuyiheza ariko ni ibya urakoze ubwo wongeye warakungure arakungure rero nakubwiye ngo sikirwa eh sikirwa wese utegekera Kongo arugekera Kongo ntabwo uhetemo ibera ariko
ibyo birabahagije kandi barabyemera. Are you sure so ko barabyemera? Uraza kureba muri comment byo nyine hanuze kuzisoma. Wihanganuze kuzisoma. Urebe niba byo nyine abakongomani barakurikira bwiza ndabizi. Ubanza comment zaraguhabuye. Commentaire se nizo ziyobora igihe. Ibitekerezo se byo baturage washakaga. Uraza kumenya uko abakongomani babibona birya niba ariko harimwe ndimo gusoma itarandiko. Ko nta gihugu gihahira ikindi. Niba ari France, niba ari UK, niba ari USA, niba ari Rwanda, ari Congo. Buri gihugu gifite uko kiba mu buzima bwacyo. Kandi muri sovereignty z'ibihugu. Uko kibaho ariko hari n'icyo na failed states nizo wanze kwemeza ko Congo twayishyiramo ariko nanjye nakubajije ngo failed states niki cyabuze? Muri se hari iki? Ahubwo. Ikidahari niki nyine kiri mu bindi bihugu. Imihanda ntabwo nakweretse uko imeze. Muri Congo. Ngo bikuzanye sawa. Buriya mu bintu bijyanye na media international bitewe n'ingunu hejeje ushobora kugenda bakagutuma genda udufotorere wenda Rubavu ukagenda ugafotora no hari mondisi n'iki byose aho nk'uwo koya gufotora ntuze induba nanone bitewe n'intuze n'inguni yahejeje donc nicyo yemeje kugenda agiye gukora buriya gusita kidege cya goma urahafata nk'iki nk'induba ku kibuga cy'indege cya Goma bafotoye amashashi arimo kuguruka ariyo yabaye indege n'ibicupa n'ibiki ubwo niho ugiye gufata nk'aho arinduba bafotoye none niba amategeko yakemera amashashi none se kuba yemera no guteza umwanda birahura umwanda ajagaraye mu kibuga cy'indege ntabwo yabonye ajagaraye mu kibuga cy'indege ntabwo yabonye bazajya kubura bajya ngo umuntu aguteranyije n'abakongomani ariko se baderanya gute ngenda kubwira ko nge ibyo mbona bivayo ni ibitagenda ibigenda ntago njya mbibona nawe nakubwira wewe niba wabonye ibigenda bimbwire wabibuze waretse tukava kuri no ngingo none ubuze ubwo tukigumira kuri kamera nakubwiye ko icyo nabonye kigenda bacimbwa zirya abantu kubera yuko yariye umwana iramurya birababara hanyuma barazica muyayasoma itangaza avuga ko byashyizweho umukono na perezida wa Repubulika Felix Antoine Tshisekedi ejo bundi bidatinze rwose kandi ubu ngubu ikindi nakubwiye nabonye bigenda nabonye ko umubanyi n'amahanga rwose aragenda kandi ubukongo idafitanye ibibazo n'u Rwanda ntabwo wavuga amagambo oya ntayavuga ntayavuga kereka uzi kujya ntayavuga reka nkubwire uko ntayavuga igihe u Rwanda rwari rufitanye umubano utameze neza na Uganda nabaraga ibyo abanyamakuru mwirirwa mwandika ariko ubu ngubu mwahinduye iturufu urumva uri muri happy birthday oya hari kitamenya rero uze ko hari ibintu utaje ujyamo uri umunyamakuru reka nze nkusoze ntabwo umunyamakuru akwiye guheza inguni urumva ikiza arakivuga ikitakivuga kivuga none wabuze ikiza kuri Congo nabi kubwiye sinabikubwiye ko akora ububanyi n'amahanga kuvura imbwa sinakubwiye yuko bacimbwa baca barazica izirya abantu icyo gusa nibyo nabonye banza umenye iki ibyo wabonye byose rero ntabwo ari ukuri umva icyo ugomba kubanza ukamenya wibuka ko njyewe ntabwo njya muri Congo wabyumvishe unahazi sindajyayo sinanahazi so amakuru yaho ansanga ibuka icyo naho iri Uganda bavugaga probably niko byari bimeze ku banyamakuru bo mu Rwanda sibyo wabyumvishe ibi bitangazamakuru biraho muri Congo aribyo byandika amakuru tukayabona bitashobora kwandika amakuru y'ibimeze neza banza nawe perezida ubonze kwanza nicyo kirebeho uzi bike kuri Congo ariko imishinga uzi byinshi se wabimbwiye ahubwo imishinga y'iterambere muri Congo irakorwa urumva uwuhe tubwire umwe muri yo icyo nkubwira imishinga y'iterambere umva icyo y'abakuru rudure infrastructure yakora nabonye ku mishinga y'iterambere bayerutse gufunga ngo umuntu wariye ruswa wariye amafaranga yari agenewe gushyira yariye amafaranga y'umushinga w'urwo gushyira amatara ku mihanda ikinshasa arayarya iyo nayo narayibonye inkuru ubwo niyo mishinga ikora kuko urumva nk'iyo baza kutubwira byibuze inkuru nk'iza ku mpinga ukavuga ngo amatara yatashwe sibyo ukaba uri kunshinja ko ntayivuze ayo matara yagezeho ku mihanda akaba ari kunshinja wari kuba ufite point tuve kuri Congo kuko uri umujozi wa Congo ibyo ni ukujora Congo nimwe muyijora abanyamakuru baho nibo bayijora bakanyoherereza hanyuma nkabona ibijoye gusa ntibari banyereka ibizima ntibimbibona nzabivuga ubu se nimubwira yuko bakoze ntuza graduation nziza ubwo se ni graduation ceremony nziza arahira ariko abasirikare babo ibitangazamakuru byahejeje inguni yo kuvuga ngo ni abasaza abasirikare bakoraga karasisi perezida arahira barabasaza byo ntabwo babeshyaga none se ubwo ngubwo nimbivuga bavuga ngo ndajoye ariko bagakoze neza bagakoze neza ariko ni abasaza imbaraga ni nke ubundi se wagakoresha impinja ubwo se nibahita babihuza no gutsindwa kwabo bataba abasaza burya umuntu iyo ashaje asigaho niyo mpamvu imigeregere yo muri emuveritura ibagurukana uraza kuvuga ngo ndabeshya hari ibyo utabeshya rega hari ibyo ubeshya ntabwo navuze kubeshya igihugu kigira iterambere
kikagira nibyo kiba kitarateraho imbere reka nino ngingo baze kudukiza wowe kukituniraho rero reka baze kudukiza gusa ukeneye urugendo shuri muri Kongo kajya buraza wowe wagiye yo wabimbwisha wowe wagiye yo wabimbwisha mashi ukareba kisangane ukuntu itatsa amatara urumva wowe wagiye wabimbwiye nabimenye urumva Ee, urafuze ngo kisangane itatse amatara. Imihanda irubakwa buri kimwe. Ari kisangane niba marishara mbeshye muze kumubwirira ngiye ntago nayo nagera kisangane. Birakorwa batera imbere nabo. Batera imbere n'ibindi bihugu. Ibyiza. Hanyuma kamere ubwo umbwiye yuko araza kujuba iherore muri ro nteka ishinga amategeko bijyanye n'ibazo igihugu gifite n'ibigwi byo wumvishe. Ashatse nk'umuntu muri Stan ko ngavuka ibukavu. Aza ikibazo cyo muri state cyane ngira ngo kurusha umwe wese wabitekereza kandi ni umuhanga muri politique abategetsi bose ashobora kuba managing ntabwo mbizi twakwizera ko yakongoza president ati bari abantu uganira nabo kuko ari iwabo ariko nubwo intambara itaragera ibukavu ariko babiritira bisimwe n'abanyabukavu nabo urumva buriya rero abantu babavandimwe kuganira ntabwo bigorana no gusenyera umugozi umwe babishatse babigeraho ashobora gukoresha ubwo irye ligahesha gahenge abanyamurenge kuko nabo muri sidiki bose cyane ko niba afite ari kamera ari umushi uko mbyibuka ko abantu babivuga bavuga ko abantu ubwo kugaba bashi batakunze kugira kurangwa n'amacakubiri aya ngayo kamenya abakongomani niko abakongomani babivuga abishatse rero ntabikora butedi nawe ntakora gutinga abandi burya iyo uvuka ahantu ushobora gutanga umusanzu we kugira ngo tuzatekane mu gihe hari kiri inzira yuko buri umwe wese mubahanganye yemera kuganira Leta leta ko ngitemera kuganira. So as long as MFT izabikomplaining ibiganiro, nta mpamvu nimwe yuko kisekeda abonye abajyana mabeza nabatarambura ibiganza kaganira n'abari abantu amahoro ahinde agace kabo gatera imbere nako. Cyane ko bukavu yoza mu gyuteye imbere, ubu ngubu wasubiye inyuma. Goma yiciyeho kandi wari umujyi munini muri Kongo. Rero Vitali Kamere ashoboye akayobora ino nteko ishinga amategeko neza. Urumva babina hari ihenureho doratangiye guca amazi amajwi bamuhaye. Ntabyo kwihenura ashobora no kuzajya ashobora no kwiyamamaza kuba perezida kuko ari likely kuba yabana perezida nta gihindutse muri Congo Vitali Kamere akabagerageza kutaba kame nkuko BBC yabyanditse ashobora no kubanisha ibihugu bituranye ariho wavuze yatanze inka aho yagize gute diplomasi y'inka nayo igikora wa mugani tujya tubigarukaho kenshi Vitali Kamere ashobora kugira ibintu byinshi ashobora kugeza ku burasirazuba bwa Congo niba batabikoze ari ukugira ngo base nk'abashimisha Estane ko bavuga ati abaruba bafite perezida abaswahili nabo bafite ukurisha inteko ishinga amategeko ubwo wasanga tuzi ngo ninde uzagira gute niba atari yo power sharing bakoze partage de pouvoir yo kwipangira ibyabo biri muri interesi y'igihugu hari cyo Vitali Kamere yagezaho kano karere uko biraruta ko hajya hundi agiyeho rero yanda burya abantu bavuka hamwe hari abo biganye nta muntu wange wabo urumva izo ncabwenge abo babyirukanye yanaje kwiyamamariza hariya bukaba bafite ibyo yabizeje Vitali Kamere atihindaguye nkuko bamwise bakame kuri BBC hari icyo yazagezaho kariya gace cyane karimo mu bijyanye no kuzana amahoro n'iterambere mu gace ka Eastern Congo nge ndavuga ntabwo namuve bataratangira akazi reka tuzamujajinge ku mukorwa tutamujanjize kuri kavu abanza ajya mu kazi tumurebe ariko kubikorwa naho hari ibyo yakoze niba baramushinje ruswa ariko yakaba yarayitsinze no kubikorwa naho turamuzi naho ibyo akora ko twakabaye twanabisomye muri ino nkuru hari ibyo twabonye n'undi n'ubusesenguzi bwose ukoze nizera ko ushingiye kuko yaba ino nkuru imuvuga cyangwa nuko nawe wamumenye nuko wakunze kumwumva bisigaye ubwo nukureba ahubwo umushya niba araza ari umushya cyangwa niba araza ari wa wundi amafaranga se hari umuntu yanga ndese na na niyo wambere uriya amafaranga mu biyaga bigari ubwo ni ukuvuga ngo rero barayamira boza benshi narayamuka rero ayamize n'ubundi nawe ntitugire icyo tumwitega ubwo yashize inzara ahubwo ntazazamira n'andi wo kabyarawe Vitali Kamere ntuzari amafaranga y'abadepite cyane ko ari umuntu w'abakiriho muri Congo Marisha twagize ikiganiro kirekire indi nkuru nashakaga kujya tuze kugarukaho ndumva twayireka tukazahera ku wa gatanu kuko n'ubundi yagusaba ubusesenguzi ahanini kuri iyo ntambara ya DRC hari itopic nshaka kujya tuzavuga niho icyo gihe special ya muri special uruvugiro reka ngo tuzayigarukaho ubwo dusoze iki giki twasoreza hano nta kindi twabikoraho uretse kwifuriza amahoro akarere k'ibiyaga bigari kaga buriya no mu Burayi bararwanye pe bishoboka byose ariko bageza aho bashyira
buburicumu kunamura harya niko bavuga kuryubika simbizi kunamura bavuga ngo kunamura icumu ababirigi barwanya n'abafaransa igihe kinini abo bafaransa n'abongereza bararwanya bikomeye n'abadage ariko bageza aho ngo babona ko igikwiye ari gushyira ibikorwa by'iterambere imbere kugira ngo bivane mu bukene ndatekereza ko rero no mu biyaga bigari icyo kintu gikwiriye siri tu ku bayobozi bo mu nzego zo hejuru ushakisha ikintu cyatuma rigidite cyo kugukaza imitsi bakireka bakashakisha cyanesha amahoro n'umutekano ibiyaga bigari kubera ko iyo Kongo idafite umutekano Burundi burahungabana Uganda igahungabana ugahungabana Rwanda rudafite umutekano service versa urumva nkabona ko rero kiza nuko natwe nk'abanyamakuru n'abandi bantu twazana ibintu bizana byatuma amahoro ahinda kuko n'iterambere rya nyaryo rizaza iyo mihanda ntago izubakwa mu ntambara ntago ibuga by'indege bizubakwa mu ntambara amavuriro buri kimwe cyose nkabona ko ari cyo cy'umuntu yashingiraho yaba Vitali Kamere niba General Muhoozi yari twitinze bwiza naba Kamere n'ibinyarwanda baba bizi urumva ibyo byose tuvuga barabyumva turifuza amahoro ku buryo nabo bajya bari twitinga nta kibazo bafitanye ni hajye amahoro kandi abanyapolitiki babishatse birashoboka ukabona ibihugu byarebanaga yinga umunsi umwe undi ukurikiye affaire termine byose biri mu bushake muri political will y'abayobozi natwe abaturage tugakora ahacu nicyo kintu kizafasha ni isoko rinini Kongo iri muri East Africa nta n'icyagasobanuye ko Kongo yagombye kuba yirirwa icananamo n'abaturage bayo cyangwa se n'abaturanye bari mu muryango umwe nicyo nabona ngiye nasozerezaho ari mu mvugo zacu nk'abanyamakuru ari mvugo z'abanyapolitiki no mu ntekerezo reka duhanira icyatuma Afurika itekana kandi birashoboka kuko n'ahandi bigeze kuba muri izo nduruburi ariko bicara hasi bashyira agati impembero bazivamo kandi bigenda neza nicyo nasozerezaho Dushimiye rero mwese mwabanye natwe muri iki kiganiro tubararikira gukomeza kubana na Bwiza TV amakuru ibiganiro bya Bwiza TV ndetse no gusura website hari abantu bibera kuri YouTube gusa nkuko hari nabo bakuru website gusa ariko ibyo by'amakuru byose ni ibya bikubiye muri company imwe yitwa Bwiza Media ubwo rero byose mujye mubisura hano kuri Bwiza TV turabasaba gukora subscribe gukora like gukora share gukora comments ndetse kuba bishoboye mu kanadotera inkunga kuri iyo nimero mwakomeje kubona ku kiganiro tubashimiye rero ko mwabanye natwe tubabwiye tuti mugire ibihe byiza Imana ibarinde nitwa Shadrack Niyonsenga asante sana so. Majeshi ya radiye majeshi makare